Hello, hello, mumeze mute, njyewe meze neza ndashima Imana nk'uko bisanzwe ni kuri Good Life Kiza TV aho tubageza ibiganiro bigiye bitandukanye birimo iyobokamana, siporo, urukundo ndetse n'ubuzima muri rusange. Harya narabibwiye cyangwa muzi ko nitwa Good Life Kiza TV? Ariko nitwa niko cano yanjye yitwa njyewe amazina yanjye bwite ni Kiza Claudine Mukunde. Ndagira ngo tujye tuganira turusiranye nk'abantuye i Masaka. Abantu b'i Masaka ndabaramukisha Imana yakigurimo niburimo nakurikiza mukize mukunde. Menye ko abantu bari kukumva kandi ijwi ryawe sindi sibo urasa nyine buri wese aba afite ikizamukiza gute rero tubwire nacyo ni ikiganiro twagikora kuko mfite cano se cyane. None se kugira cano bigomba iki? Kuko wowe ntiwagira cano kubera iki? Ubuhanga. Cyakora hari abantu batinya kujya n'ubumenyi burenze ubundi. Hari abantu batinya kujya kuri kamera bakagira ubwoba. Ubundi kubera iki? Kubera iki abantu bagira ubwoba bwo kujya kuri kamera? Batinya ko abantu babareba. Babareba se kubera iki? Aho mbwira ngo bajya mu bwisho kubera iki? Baba se bitinya gute se? Ni iki gituma batinya? Baba ari babi, baba nyine bitinya kubera iki? Mu byo bavuga cyangwa umuntu yavuga nabi? Ko umuntu yakuvuga nabi? Ko yavuga bitari byiza ugasanga ushize amagambo atari meza gute adashimishije cyangwa uba ufite ubwoba ko nta bafolowazi wabona, si byo? None se gute? Ubundi ikiganiro kizana kizanirwa abafollowers. Yego. Ndetse n'ubutaha wakoze ikiganiro kiza n'abandi baragukurikira cyane. None se nkubazi kubera iki se? Kubera iki nyine utinya kuvuga? Nese waba ko umuntu ajya kuvuga ibintu yabiteguye? Ntabwo umuntu ajya kubera ko izi cano zacu zikurikirwa n'abantu benshi. Rero ujya kubabwira ikintu utegura ikiganiro neza kandi nyine ukumva ko nta makosa arimo utanababeshya ugashyiraho ikiganiro wateguye. None se wajya gutukana gute cyangwa wajya kuvuga nabi gute kandi ku kintu uba wateguye? Se gutukana ntabwo bihagije. Se niba igihe ushobora gutegura ikiganiro kugeraho ukaba wabona ijambo utabiteguye neza ko byanditse ku rupapuro ariko buriya hari ugutegura hari no kuvuga bisanzwe hari no gutegura. So rero iyo wateguye ikiganiro nabi abantu bashobora kuvuga. Ubu ntabwo ndimo kubyumva neza mukunde, uramutse ubishyize ariko ndabishyira. Nonese hari ikibazo? Oya umbabarire. Nk'ubu ngubu ahubwo umpaye na topic nziza. Menye ko hari abantu batinya kujya kuri kamera. Oya ntushyireho rwose ndagusabye. Ariko ntacyo biba bitwaye. Reka mbese bari kukubona. Noneho nawe n'ijwi se utinya ko ijwi ryanjye se ntabwo rizwi? Rizwi nande? Ahubwo njye ndi kumva kino kiganiro ari cyiza. Turagira ngo n'abantu batinya kujya kuri kamera batinyuke. Ntabwo twebwe tujya kuri kamera ngo kuko turi beza, kuko tuzi kuvuga. Hoya tujya kuri kamera kuko dufite ibyiza dushaka kugeza ku Banyarwanda kuba dukurikira. Ubu ngubu ngiye ko nifashe nkavuga ati byanze bikunze reka nkore cano njye nyuzaho ibiganiro byiza byafasha Abanyarwanda. Ariko uzi ko buriya umuntu agira impano y'ikintu runaka. Mbese ubwo iyo mpano nimba nari nyifite kuki nayitangiye ngana gutya? Nawe ushobora kuba ufite impano rwose
yo kuvugira yo kuvuga urumva hari umuntu ushobora kugira impano yo kuvuga hari n'undi ushobora kugira impano yo kwandika abantu rero ntabwo bateye kimwe wenda kandi buriya kugira impano ntabwo ari amashuri menshi impano burya umuntu arayivuka ushobora kuba warize rwose ukaba dogitora rwose ukaba ufite amashuri ntabwo bibaho ngiye mpayo ni urugero uzi ko hari nk'abantu baba badakunda kuvuga pe bakicecekera ariko wabavugisha bakavuga ibyo ntubizi none buri wese rero aba abasha kuvuga ahubwo ntabwo koko uzi ko buriya abadepite ubwo mbere nk'umugero nk'abadepite abadepite baraza bakavuga topiki runaka bakayiganira ariko hakabamo n'ushobora kuvamo nta n'ijambo na rimwe avuze abandi bakavuga akabakurikira si uko we nawe yananiwe kuvuga ariko ni uko aba yanga kugira kuvugira mu ruhame cyangwa se wenda kuba ya ako akandika pe impano yo kwandika akaba yizi amakosa yumvishemo akayakosora yandika urumva akaba yakwandika ariko kugira ngo umuhe ikiganiro hari ngo avuge bikaba bitashoboka abantu rero ntabwo ari kimwe buri wese afite impano ye ushobora kugenda ukiga ibijyanye n'ubukanishi n'urugero wagerayo mekanike ikakunanira neza ugataha kandi muri teori cyane kandi abandi bose abandi mukorana bakabishobora ariko wowe kubera ko ari ikintu wagiyemo kitari impano yawe ikanga ariko wajya mu bintu bijyanye n'imibare cyangwa se uvuze ni byiza ko ushobora kwiga amashuri akakunanira yasanzwe cyane rwose neza akakunanira ukava mu ishuri kandi wagera hanze ubuzima bwo hanze ukabushobora ukaba waba n'umukire utitaye ngo ntiweze ahubwo ukagenda ugasanga ugiye kandi ugakoresha abantu amafaranga ukagiye gukoresha abantu basanzwe uje ukazasanga ubaye umuherwe ukarusha wa wundi ubuhinzi ariko burya bugira inote iyo wahinze ukeza ugira amafaranga urayagira nyine bibe nayo nkubwiye ko buri muntu wese agira impano kuko ubu ngubu ngewe ndabyibuka kera nyiri umwana nari mfite impano yo korora kandi kuko bikantuje none warabirenze nabivuyemo njya mu bindi ubu ngubu njya mu bintu byo gushaka akazi ndi umwana njye ndabyibuka nk'urugero nigeze korora inkoko urugo iwacu ku buryo umuntu wese yagendaga akagenda ashaka gukandagira inkoko ari izanjye za jambo kandi uri muto nari mfite nk'imyaka ingana hagati ya cumi na cumi na cumi n'ibiri ari mukuru kandi bampaye inkoko imwe umuntu yampaye inkoko imwe uyizamukiraho ziba inkoko nyinshi ngo ntubwije ukuri haje kubura inkoko imwe ndayibura ndababara nibaza aho inkoko yanjye yagiye biranshaka ndabyihorera hashira nk'ukwezi amezi abiri atatu ngiye kubona inkoko iragarutse igaruka noneho mfite n'imishwi noneho iyi mishwi myinshi yari yaragiye isuku abaturanyi ntabwo mbizi irigarura mu rugo irigarura ya nkoko narayikunze irusha na za zindi zose nari mfite muri uru ibyo bintu ko numva ari igitangaza urumva nibyo nyine nkubwira ko buri muntu wese afite hari igihe tugira impano ufite impano ngewe y'ibintu bijyanye n'ubworozi ubworozi cyane cyane none se kuki utakurikiye ariko iyo mpano yabyo mbona ngiye kuzayisubiramo ubwo ko ndabyuka ngiye nkiri umwana rwose nari kuzamuka mu rwego ruteye ubwoba iyi nkoko ku buryo nta hantu hamwe n'abazaga kudusura bavuga ati si ibi ni ibiki byuzuye ahangaha bakabura aho bakandagira kubera inkoko mbese wari warazishakiye ahantu cyangwa zataga n'ubundi ko ndi mu giturage inkoko zo no mu rugo zararaga no hanze
no hanze zaraharara ibisimba bikarara no mu biti ibisimba ntihagire n'ikintu kimwe kirya inkoko nimwe cyane kandi n'ubundi bushaka kwora inkoko cyane kandi inkoko zanjye zabaga zifite umusaruro zari zifite umusaruro uteye ubwoba urumva niyo mpamvu mubwira ngo buri muntu wese afite impano ye ntukizifuze ntukavuga ati ngo ngo kanaka ko akoze biriya nanjye ngo none se hari ikintu uziho ku bworozi bw'inkoko wenda kuko ndabizi ukunda uba wumva wazorora bitubwiye cyane rwose ariko icyo mbuzi cyo ni uko inkoko ubanza ukazubakira ariko ngewe kiriya gihe twebwe twarananaranaga nazo ngewe nararanaga nazo mu giturage n'uyu munsi niko bigiye ngewe twarananaga nazo hari n'igihe zabaga twaba twarashinze ibintu by'ibiti nari narashinze ibintu by'ibiti mu nzu gutya zikaza zikarara hari zikaza zikarara hari akantu ufite imyaka cumi n'ibiri cyane cumi n'ibiri ku kazi kuko ntiwari ufite inote ntiwari ufite inote nari ufite inote nari gusa nyine kiriya gihe inkoko zaguraga amafaranga makeya ariko nayo amagi yaguraga ijana yabaga ijana na mirongo itanu ijana na mirongo itanu aho n'ibiceri igiceri cya senkani yaraguraga na makumyabiri none se uyu munsi ni iki kikubuza kubikora ikintu kirimo mbangamira mfite mbangamizi ni ugutegura aho zigomba kuba ubanza bihenze ariko rero kubera ubushobozi bukeya kandi urabizi muri Kigali bisaba gutegura aho ushyira ubworozi bwawe inyubako atari ukuvuga ngo urarana n'inkoko gutegura ugakora neza iyo purani ndayifite oya no muri iki gihe biragoye kubona umuntu urarana n'inkoko icyo byari ibya kera ikintu kingoye kinanguye cyane kingoye cyane mba naranabitangiye ariko ni kapitale kapitale igishoro kugira ngo ibiryo byazo ariko buriya ntibi oya ibyo kurya buriya inkoko ntibizagutere ubwoba rwose nk'ubu ngewe nk'ubu nava no mu kazi ishobora no kujya hari Nyabugogo ntashye cyangwa kwa kundi bantuma nkaba naciye Nyabugogo urabona ko akenshi njya mu mujyi naza njya kuri moto nkikoreye igifuka cy'ibyo kurya by'inkoko urumva byo ntibihenda mbese igenze n'aho zaba cyane si n'ibyo gusa n'ibyo kurya turya ibyo abantu basagura cyangwa se kwafite inkoko nyinshi ariko ntabwo zahabwa ibyo abantu basaba ehuye ndavuga ntabwo mvuga ngo ni ibiryo gusa ibyo waziha gusa na biriya ibyo abantu basaguye cyangwa ibireke kwakora ibireke biba byapfuye ukagiruka ugatereta nk'umuntu wateguye rero ubworozi upanga nyine utegura ibintu byose aho kuba heza ibyo kurya amazi yo kunywa ubwo se zajya zirya ibiryo nk'iby'ingurube biriya biryo bisaguka nko mu maresitora n'urugero ni ukuvuga ko biriya biryo byo mu maresitora ariyo mpamvu babiha ingurube ariko ugenda ukareba nk'iriya mineke imineke inkoko zirayirya ugize amahirwe ukabona imineke iyi ngiyi baba bajugunye yapfuye yasaye ukayitwara ukayiha inkoko cyane cyane zino nkoko zitera zigira umuhondo mwiza ugezweho ku buryo niyo zaba ari amapondezi cyane nubwo yaba ari amapondezi kandi igi ry'iri nyarwanda rigeze kuri 250 noneho wazihaye iyo mineke zikagira umuhondo mwiza abantu bose bajya biriwe iwabo wanagurisha amagi nk'amanyarwanda kuko iyo umaze kubona ubundi inkoko zivuna ku mezi atanu ya mbere cyangwa atandatu niho zivuna ariko nyuma yaho umuntu azigura ari imishwi cyangwa biterwa n'ibyo uhisemo iyo ushatse ugura inkuru ziraguhenda ariko iyo ushatse ugura n'imishwi ubwo inziza ni izihe inziza ni uko watangira ku nkoko zikuze zitera bake uko wowe ugitangira ziraguhenda ariko nizo zakorohera kuko ugiye gutanga iriya mishwi isaba ibintu byinshi isaba kuzitaho isaba n'imiti isaba umuriro uhoraho zihora nk'ubushwi bwo unacana ngo n'imbabura hano
mu mwanya wo kwa kundi nkoko y'inyarwanda ibundikira izishyira mu kugira ngo zishyuhe none imishwi yambagura tuza twegera imbagura twegera imbagura kugira ngo dushyuhe n'ubu turi mu zuba se ehe ahubwo utanabikoze mu nzu ufata imbagura ihura aho ngaho ariko zikura vuba ni amapondezi ehe nizo nyine nkubwira nonese aho wajya kugira inkoko z'inyarwanda izinyarwanda nta musaruro zigira ziranatinda gukura ariko nayo nyine urumva izinyarwanda impamvu nazo zitinda nazo ikintu gitinda buriya nacyo kiba gifite akamaro ariko nyine amagi yazo n'inyama yayo usanga ikomeye ari inyama nziza iryoshye ntabwo ari kimwe n'izi ngizi kabira bihagaze nk'intazi ubworozi bw'inkoko kuko numva ari hatari ariko nanjye nkunda inkoko mba numva iwanjye haba hari nk'inkoko ikaba itera amagi njyewe ni ukuri njyewe mbangamiwe n'igishoro icyo kintu uzakibona uhita utangira mfite gahunda rwose yo kuzabikora umwaka utaha kuko ubu ngubu udafite igishoro gihagije kuko zagupfana imana ikiguhe rero nyine worora ujye uzana amagi tugure ni ukuri njyewe mfite ndamutse ngize igishoro najya nyazana kandi nanjye nyubahira kuri makeya ugereranyije nawe birumvikana ntabwo waduhera nko ku isoko kurya rimwe n'imbi ipondeze turi kugura 200 irinyarwanda tukarigura 250 urumva ayo wajya ugabanya nagabanyaho nakubaho rwose wagira ayo ukuraho kugira ngo ugire abakiriya ahangaha oya byatuma n'amasoko iyo ugabanyije ibiciro kubera ko ari nawe ubiyigirira nk'ubu ngubu najya mva mu rugo nikoreye nk'igitebo cy'amagi nje kugurisha gahunda nziza mfite gahunda rwose nuko mfite kandi ahantu hanjye ni hanini ni ahantu hanini rwose wakorera bizinesi ubutaka ndabufite naho kuba hakaboneka nawe wuzuza amazu y'inkoko menshi kandi zikagira ahantu zisanzurira hari hari urugendo shuri ushaka kuzajya gukora hano ku gisimenti hano mu gisimenti hari ahantu ziba bazora umuntu uzora umuntu mu bugesera utyo izora ubona afite noneho iyo wowe yanabiteguye yashyizeho na kamera ku buryo nubwo yaba ari n'umuntu uje kureba inkoko ze atanabye ariko hari n'umudamu nzi uzora njyewe ndashaka kumubaza umworozi w'inkoko w'i Bugesera yitwa Timoteo ubundi iyo ushaka gukora ikintu ubanza kuganira n'uwagikoze kujya wamenya imbogamizi ndashaka kuzagenda ngirane nawe ikiganiro twicaye ukamenya aho yungukira ukamenya uko abigenza ndashaka kuzatega nkajya mu rugo iwe nkamubaza ati se mu gihe umwami wagejeje mu bundi karyari kugira ngo azagutembereze mu rugo kwa gusobanurira uko anyereke uyo ibiraro bimeze uburyo zirya uburyo zivurwa iyo zarwaye inkoko ntoya irya iki kugera ku nkoko nkuru inkoko zirwara uzwi inkoko imwe ifatwa inkoko zose zigafatwa zikaba zarwaye yarambwiye ngo n'ibiti araziha njyewe ndashaka kujya kubikora uyu mwaka utaha mwene ubwo ntagira nk'umuveterineri uhoraho oya arabyikorera yarabyize arabyikorera amakuru aba yarayakuye ku mbuga nkoranyambaga nabyo byashoboka njyewe ndashaka kuyego ngeze mu menyamakuru ye muneka amakuru yiwe yose nzaveyo menye gahunda yayo ariko yabikubwira yaba se yari icyo ari kikubikubwira urumva umugabo mwiza kuraje rero iyo purani ndayifite akazi k'imana izakaduhereka turase tukomeza tukabona akazi njyewe ndashaka umwaka ngomba umwaka utaha ngomba guhindura ubuzima ngomba guhindura ubuzima uko byagenda kose mbisabye imana ibyumve imfashe ngomba guhindura ubuzima uko byagenda kose kuko umushahara wonyine mukundi reka nkubwize ukuri niyo mpamvu n'aba ngaba bose ubona bajya kuba babyita mu gifaransa ngo remontagnard cyangwa se abimukira ubu ngubu ubona bose bari kujya muri za Canada ni ugushaka ubuzima imibereho so rero
natwe tugomba gushaka uburyo twakora tugahindura ubuzima ntitumve ko tugomba guhora mu kazi gusa ntabwo bishobora kuzagira ikintu bituma ntabwo akazi wonyine ntabwo wakora impamvu duhura n'ibibazo bikomeye urumva akazi karabura ugasanga turahangayitse kandi iyo kabuze ufite ikindi cyo gukora ntabwo wahangayitse wahangayika ujya kugenda ukahugira muri bya bindi byawe nk'urugero nkawe ushobora kugenda ugashaka kuvuga ati nk'uko nanjye nabigenje ahubwo tereka amazi nubake niba uri umwaka utaha ndebe muri bwa bwubatsi bwanjye ni iki kindi kintu nabyaza ubu ngubu nkawe ejo umwaka utaha nubwo ati reka ndebe uburyo nasaba kereti nubake noneho muri kwa kubaka ushobora kuzasanga kwa kubaka ukazahinduramo ikindi kintu kiri aho ngaho ukahabyaramo umusaruro wanahinga ariko wasigaza aho ufite gahunda yo kuzerura n'ingurube ingurube kusanzwe noneho ubwo bworozi bwo ko bukaze ingurube ariko ntizegere urugo rwa kida muri kigali ingurube si uko byakamara zitavamo sinzi ko biba bitewe na kandi ukabona n'ifumbire ifumbire yo yabona ugasanga n'iwawe hahora hasa neza urugo rubamo ingurube urugo ndavuga reka tubigene wenda n'andi matungo ariko n'inkoko nazo zigira umwuko ntugire ngo biraze ariko ntabwo ari kimwe n'ingurube rero inkoko ntabwo zirya ibiryo nk'ibyo twebwe turya ariko ingurube umenye ko zirya ibiryo nk'ibyo turya ngiye mfite plan umukunde umwaka utaha nishaka nzanaguze na banki nanone ariko muri kintu cyitwa korora koya kuva warabyishyizemo bizakunda bizakundirega nta kinanira imana imana akuzi ko niyo mpamvu aho ngaho turimo iyo wuriye ufite umuryango ufite umuntu ushobora kuvanamo uvuga ati ngiye gushaka umuryango wanjye asiranse y'ubuvuzi ku kwezi ariko havamo ibintu byinshi reka ubworozi bugira amafaranga harimo inyungu iteye ubwoba rwose icyo gihe ni kampani uba warareba warakereye ugasanga iwawe hasa neza hatabura amafaranga burya rero ikintu gituma tutagira abashyitsi mu ngo zacu ni ubukene uzabona abantu baza kugusura ntabwo ari ubukene butuma tutabona abashyitsi biterwa n'uburyo ubanyemo n'abantu abashyitsi se baza kugusura ngo bagukure hehe kibabona ahubwo se vuga baza kugusura ngo bagukure hehe kuba wagiye gupanga nanjye nyine ariyo ndi ntaho bagukura nawe ubundi igituma umuntu agira abashyitsi ni imibanire ye n'abantu nyine nibyo nkubwira ni ubukene nyine kubera ko hari n'igihe ubona atinya ati se ndazana umushyitsi ahantu hasa gutyo hasa gutyo hari iwawe se hasa gutyo gute ni urugero se uravuga nk'inzu ituzuye ndakubwira umuntu yubaka iburamo utuntu twinshi cyo ntikikagutere isoni kandi kikagutera ikibazo inzu iyo ari iya none se nimba wubatse inzu ni urugero ukanga kuyijyamo ukaguma mu bukode utegereje kuzayirimo nyirimo harimo n'ibikuta bimwe na bimwe bitarakora mu buryo bw'ibyuma ariko ni iwawe hari uza kukwishyuza nyirimo harimo harimo inani amadirishya atarajyamo nyine ndi kukubaza hari uza kukwishyuza ntabwo ni iwawe haguhesheje amahoro uzagenda uhakora buhoro buhoro hase neza mukundi mfite gahunda umwaka utaha imana ibyumve kandi rwose imfashe ngiye mfite gahunda satani ntabwo mpamvu satani wirukane mu izina rya yesu azamufashe umwaka uzamufashe satani ntabwo yakwivangira mu bintu igihe cyose reka imana idusaba icyo guhera kugira ngo kandi ufite icyo guhera mpamvu umpindurire ubuzima nzaze ngushimira ikintu wankoreye nk'uko mpora ngushima buri munsi uko bukeye uko bwije niko umugwiza ukuri iyo ufite ibintu mukundi iyo ufite ibintu byaba biri hariya ntabwo uhora uhangayika umutima wawe ukuriye ibintu se birangirikira bite iyo ufite ibintu se gute ibintu ni iki reka mbikubwire ubundi reka nkubaze umutima uhora ukuriye reka rero nkubwire muri ubu buzima ubutarubaka inzu ukodesha ukavuga ati mana nubwo inzu nzumva ibibazo byanjye bishize imana ikagukupita iyo nzu
Oya bungu kira kina na jikimu. Yinumva. Wamara kubona inzu ukavuga ati mana yanjye yuzuye neza jardin. Imana yamara wafashe ikiganiro. Imana yamara kugukubita inzu ukavuga ati mana yanjye ndakwinginze mpimodoka. Imana ikabwiye umudoka uko gucya uko bwira uko bucya ugenda ureba ikindi usamusa niko umuntu ateye mbese nta nari mu muntu aba satisfied ngo yumve ko ibyo afite bimuhaje ahubwo uramutse ubaye satisfied urumva ukaba wumva ko ibintu byabihagije waba ufite ikibazo niyo mind oya nyine niko abantu duteye niko isire mwe niko Imana hari yaturenye niko nawe ahora kora umusaza rwose akora niye giza akaba twabuze chance ye arahangayika ariko kitwereka nicyo twiteruye meza mirimo oya nyine reka nkubwire yego arahangayika ariko buryo abakoresha baba bafite ikibazo gikomeye uzi ko ufite company ikorwamo n'abantu bangana gutya tungana ukabura akazi uhangayikira naba urahangayika ku giti cyawe ukahangayikira babantu ukoresha ukavuga ati barabaho bate nibona akazi oya musaza n'abakoresha nabo baba bacuye atandukanye n'abandi barwemeza mirimo pe nabonye nubwo ntabane nabo ariko umusaza wacu atandukanye n'abandi barwemeza nge namutangira ubuhamya hari abandi ujye gukora ukana hava bana gukubise uke ubuka ko ari n'umukristo ndeka nguye nka nge numva makuru ya nani ya ukikane ntuzagishyira iyo mbabarije ndamuka ibyo bi ntago ari bimwe ndamuka te we rero no kuvuga ngo niba umukozi ahombye agahura n'ikibazo cy'igihombo nibariye muzimirimo batari iyo wahombye waranagukubita ukagenda utara abarako wibye ntabwo ashobora kumenya uko ibihombo wagize nyine abantu baratandukanye wenda igihumbi ibihumbi biratandukanye ntahangaha wenda par exemple dusigaye dukoresha ikoranabuhanga ushobora kuyohereza umuntu kuba puresanta tubigira urugero mugize hejuru uriya muntu amafaranga ndaho uranayahagarikisha ariko ntabwo ibi ngibi nta gihombo kikibamo ushaka kwibeshya byo urayahagarikisha MTN yaragikemuye aho ngaho se birakunda sigo bikora bigakunda urahamagara nyine MTN uhamagara se urumva bidafata umwanya n'igihe wenda batagufata wa muntu akaba yayabikuza oya nagize ngo wenda hari ubundi buryo bwaje oya nta bundi buryo ni ubwo ngubwo ariko uko biri nta gihombo kiri bwaje bwo gukanda gukoresha telefone sinzi wenda imibare umaze kuyohereza bigahita bikunda ndiyo nyine nakubwiraga bariyemeza mirimo ukasubire ku kiganiro cyacu hari abakoresha beza n'ababi umukoresha mwiza uba wumva ari umukoresha umeze ute wampa urugero kuri bosi wacu bosi wacu buriya ni umukristo azi imana arasenga azi guha agaciro azi agaciro k'umuntu icyo cyo ni cyo cya mbere tumuzi sibyo burya umuntu iyo azi agaciro k'umuntu niyo waba uri bosi ungana ute umeze ute icyo kiba cyarakemutse ntashaka kugufata nabi ahora guhangayikiye nk'uko yahangayikiye umwana iyi kampani yacu ifite n'abantu basenga gusa pe reka nkubwize ukuri iyo usengereka iyo usenga ibintu byose biba nyine ari byiza kuri wowe cyane cyane rwose umukoresha mwiza yumva abakozi ntabwo wawe nigeze gukora ahantu ndahibuka nakoze mu kabari hose wabonaga bimeze ariko nari ndangirangije prime secondaire secondaire 2004 niho narangije secondaire nako prime nako mu wa gatatu prime secondaire tronco ubuzima burankubita mbura uburyo bwo kuba nakomeza noneho mushaka akazi mu kabari hano muri Kigali bamba akazi ko kujya ntangira inzoga ariko nkabara inzoga zasohotse nizo umve ninjije yego akazi ngakora neza noneho bigira kugeraho banzaniye umuntu turakora bamuzanye ahubwo aho kugira ngo dukora neza ahubwo arangi akajya nyiba akumvikana n'abakiriya bakampombya amaze kumwana yahita ampa akazi ko kujya njya gukora amasuku muri wese
akugira umukirimo ndebye kubera n'ubuzima nari ndimo mbona bibiri ntazabishobora utabyanga yarakigoye mbase pasi nk'aho yaguhera yari yagabanyije yesi agabanya yampembaga icyo gihe yampembaga 700,000 ku kwezi birindwi byari byinshi ariko bya kera yari amafaranga yari nk'idolari arakumanura guhangahe ashyira ku 200,000 nanjye ndavuga ati ngiye ntabwo nabikora ariko nabwo nihanganyeho igihe gito nihanganyeho ukwezi kwa ariko nanjye kubera ko nari maze kumenyana n'abakiriya ibiki byose baza n'ibiki byose tukavanga ati rero nari ndi shapu nyine buriya rero ntuzashaka kwibana wenyine ngo uceceke bamwe nyine bajya ufasha wa mutipe gukora ubuseriveri warangije kukubwira tukaganira nabo abakiriya kandi mwita wazi ko karakazi ari uriya mutipe ari uwo kwirukanishije nanjye nkicara nategereza nyine nkavuga nta kundi none se ko iyo umuntu akwirukanishije we nawe hari igihe wenda ntabwo yazahabana nta kibazo ko nabonaga se hari ikiganiro nakoze sinzi nimba waracyumvise iyo umuntu akwirukanishije ku kazi wari uriho kandi wowe nta kibazo ugafite waragakoraga neza ukagenda nyuma yaho imana iguha akazi keza karuta ka kandi wakoraga si nyine nibyo ngiye kukubwira sibyo byakubayeho nibyo byambayeho mbo nuko ndangije ntangira kubona abakiriya baza buhoro tukaganira umukiriya ni nawe wampuye aho ngaho niwe wanzanye hano hano muri mupe yahanzanye ati mbo twakoraga biriya ntantwara mu kazi k'ubuyeti ndagiye ndihangana igihumbi urumva nuko ahita anzana ku kazi k'ubuyeti cya buri munsi igihumbi kandi ubu rero urumva cya buri munsi nimba warakoraga buri munsi iminsi mirongo itatu nahembwaga ibihumbi mirongo itatu uva kuri bya birindwi uva kuri bya bibiri ugeze kuri mirongo itatu ubwo amafaranga mbana menshi ubura naho uyashyira mbura naho njyashyira mbana menshi noneho icyo gihe ubwo ni bibiri byose bigera muri bibiri na karindwi niho nahise ntangira hano mu kwezi kwa kane ndi umuyeti nari umuntu muto utagira imbaraga najya gusunika ingorofani sinkuzi nza kuhakorera sitaje si najya gusunika ingorofani abantu dukorana nabo bakijujuta nk'uyu nguyu uyu mushenzi yaje gukora utagira imbaraga nk'ahangaha nk'ahandi ari aba nyine bafite imbaraga b'ibisore ariko wumva igitangaza imana ikora imana ibyo twebwe twibwira si byo yibwira dekipe ni ukuri namugurira rwose yambereye wamugurira ibyere ndetse rwose si ukuvuga ngo ni icy'ubusa yewe mu bantu bafashije nawe arimo yego noneho ukuntu nari imeze bakavuga ngo uyu muntu ntazagaruke rwose aratuvunisha akabihorera noneho natarora nawe bwiyerete cyangwa derete ya biriyede burukaje tukagenda na twese n'agatege kane gakeya twese tukagenda tuvunika twese twashize bataka nanjye ngataka iyo bateze ukuntu kavuga agashenge nta nakuka wigirira nta nakuka afite mbo ni ukuri imana yankoreye ibitangaza bajya ibyo bakoze byose nanjye tukajyana nkihangana nkirirwa n'inzara yanyishe nk'iziri ku mukanda navuga ati abandi bakajya kunywa inzoga bakajya kugira gute ngiye sinywa inzoga udufaranga twanjye nka kandi aribo bari ibisore kajya kubananira ngewe nkomeza kwihangana ndagakora bakabananira abandi bakaza tugakorana noneho nza kugeraho intoki zari zarabaye buriya ikintu cyose ni akamenyero mukundi naje kugeraho ndamenyera intoki zari zarabaye ibitsi
harajemo bya bintu no gutaga umuntu akora kumba byaraje bigeraho birakomera noneho n'ingorofani noneho ngeraho ndayimerita kuburyo nasunika ingorofani yaragwaga noneho njya kumenyera noneho ingorofani ntiyongera bumva n'imbaraga n'ibisanzwe n'imbaraga zirasa yes mbere kose naragakoze bibiri na karindwi kugera Urumuye ugakunguka 2500 mu giye kingana icyo mu giye cy'ukwezi bajya kubahemba nka ndi hafa ngaho nkasaba amafaranga yawe warayabonaga shanti yari iri hari yarampaye amafaranga none nza kugenda nkanya ngura utuntu iwacu nza kugura inka ndorora tukageze inzamura ngera aho nkura n'amasambu muri ya bindani ya mafaranga yanjye akarima ibiki byose nka jyangira bigezeho ujya kwiga nijo yego nka varya muri MP nka njya kwiga nijo yego ni 2010 kuri secondaire mu wa kane 2011 mbangiye mu wa kabiri 2012 ngiye mu wa gatatu imyaka itatu mbandangije secondaire nitamura candidat libre umaze candidat libre ndasusha badusaba kuko hari abantu bajya gukora candidat libre batarigeze biga ikitronko yego badusaba icyangombwa kigaragara ko twize tronko njye njya kugishaka ku ishuri ndakizana ndagidepose ndipose n'irangamuntu yanjye ibintu byose ndabidepose tuhita tugenda ndakora maze byarakoroheraga ubuzima bw'akazi k'ubuyede bwa kumanywa no kwiga nijoro mbo cyane wabifatanya ntabwo icyo gihe iyo umuntu ashaka ikintu akigeraho iyo ushaka ikintu kigeraho ntabwo naryamaga mwigaga amasaha kumanywa nageragaho ibitotsi bigashaka kuza ngakara amazi mu maso mwihangana ntiziri ku muhanda niyo nzara nijoro se mwigaga amasaha nijoro twaheraga guhera saa kumi n'ebyiri n'igice kugera saa mbiri n'igice cyangwa na saa tatu hari igihe twageragayo ngahita ngenda hari n'abandi twatahanaga ngahita ntaha icyo gihe twatahaga igikondo nikorera hano muri apade niho apade niho nayirangirije segonderi mbo ubwo rero ni ukuri ibintu bitangaza by'imana ndangije turonkomeye ndayirangiza nako nkora ikizamini cya leta ndayirangiza ngira amanota meza rwose birumvikana muri kontabilite bivuze ko wize kontabilite puratike wagize a nagizemo a n'andi yose ngenda ngiramo se ngiramo be diporome yanjye ni kwimeza ubu ndayitsindiye maze kuyitsindira kampanyi iza kumenya ko oya habayeho umunsi w'abakozi umunsi w'abakozi bose agira umunsi w'abakozi ahangaha bo baza kumenya ko hari umuntu wize ugikora akazi k'ubuyede bakoze icyo bita guhemba abantu b'indashyikirwa yego nanjye nzamo ndashyikirwa hazamo na wa mudamu wagomba gufasha kampanyi yampaye ibihumbi 200 200 nuramubanza n'uriya mudamu baramuhaye baraturemera tubiye icyo tugomba kujya gukora ndebe ikintu uzakora muri aya mafaranga urakibura ndakibura 2014 dukomeze tuganire ndi gukora ndabona ngo barayama maze kuyama nitangiye ndamuramo indi nka imwe
Bwira ko nabonaga amafaranga yamfira ubusa. Izo nka wasijyanaga iwanyu mu cyane. Eh. Amafaranga niho nayajyanye. Nuko. Ubwo rero icyo mubwira ntabwo nigeze nyarwa ariko amafaranga yangiriye akamaro. Kugeza uyu munsi. None yewe bigezeho wa bivuze ko warangije kwiga ugakomeza ugakora akazi k'ubuyede diplome none ayifite umeze gukora ka kazi k'ubuyede sinarambirwa ngo niyemere ngo ufite diplome ibiki byose ndabyiho nta nubwo ngiye nashaka no kubibyumva umeze ndagakora urumva iyo ubyishyiramo ari kwiremereza ukaba wanakareka buriya buriya ni ubugoyi niyo mpamvu nakubwiye ati umuntu utihangana ndashaka kuzakora ikiganiro ku bantu babiyemeza urumva iyo uza kubireka ukavuga ufite diplome aho ngaho umuntu wese wiyemera nta kintu ageraho umuntu wiyemera rwose umuntu wiyemera uwo ari we wese nta kintu ageraho ahora kwa kundi ahora ari imbwa ndashaka kuzakora icyo kiganiro urumva nuko ndihangana nkoza nkora ako kazi k'ubuyedi noneho tuze kugira ibibazo akazi karabura twese tujya muri shomaje ujya muri shomaje akazi kabura igihe kinini rwose noneho abantu baza kugenda kujya kurega kurega ngo igihe cya shomaje cyarageze ngo biyandike ngo abantu bose biyandike njyewe mbagira inama utuma abantu se bajya kurega kampani kuko n'ubundi ari akazi kabuze kuko ari akazi kabuze akazi muzi ko katazaboneka buri mu biki genda bihorera abagenda njyewe nanga kujyayo rwose barareka baza kubaha amafaranga yabo barayabaha ariko mu bareze njyewe kubera ko ntanagiyemo banareze nanjye baranayampaye kampanyi sinzi urumva barababariye mwese twese baratubariye njyewe rwose njye ntabwo njye nanabishakaga kuba naya ngo kubera ko njyewe n'ubundi nyine ubwo bafashe muri rusange ko yambwira ukuntu waje kubona akazi keza ukava mu buyete byagenze bite uwo munsi byakugendekeye bite mubwize ko nabonye ari nk'imperuka imbere yo nziza kandi wakabonye muri kampani n'ubundi wakoze nakoragamo hano ngaho mbwira rero byagenze bite bo ku itariki icumi z'ukwezi kwa gatatu 2015 bo nubwo twatangiye kubona akazi kuri telefoni iyi telefoni ni iyanjye nk'uko byaba uri muri shomaje baranakubariye abantu twese twaratashye ariko ubwo buranyice iyi nimero ati nakoze iki imana yanjye abarahamagaye ati rero uzitegure uzajya ku kazi ku itariki icumi z'ukwa gatatu 2015 bumva nyine yamuhamagaye ari mubanza yarahamagaye ari ku wa gatandatu nuko ndaza nyinshi arambwira ati rero ngiye guha akazi ku ishansi imana yanjye kandi rwose njye sinabona icyo nahagaze nyine imana imuha umugisha irahagije buryo umuntu iyo afite umugisha w'imana oya naramumusabiye kuva kera kose aba arampamagaye ndaza ati rero ngiye guha akazi ku ishansi nshyashya iriya ya rwinyana hari i Kanombe twari tugiye gukora kaburimbo ngiye nari magazini yo waho ndayijera neza cyane nyijera neza avec confidence ku buryo na none ngiye nyine urumva uvuye mu buyete ugiye ku magazini ye abantu mwakoranye ubuyete nibo n'ubundi bari gukora ubuyeta wabyitwaye mu ntabwo bakusuzuguraga nka mugenzi wabo wenda ngo baze bihe ibikoresho uko babonye wabyitwayemo ukuntu nabyitwayemo rero ni intambara ikomeye kugira bajye kukumenyera nyine ko utakiri mugenzi wawe byari bigoye ndetse cyane ku buryo kugira ngo biyumvishe ko ntakiri mugenzi wawe byari bigoye numvaga ko bakoramo uko bishakiye ariko nanjye nyine nihagarara nk'umuntu nyine ufite ubumenyi
ni hagararaho kuburyo nigitiyo nigitiyo narikaga mu ikaye umuntu giye ni isuka ni piki umuntu giye kufata kuburyo ni mugoro utabindumise naramwandikaga narabyandikaga kwa sababu n'ubundi akazi gakorwa nuko ndabimenyera bimbamo nabo barakora n'abakozi bakoze nkabandika urumva all transaction yose yabaye uwo munsi nagombaga kubirikodinga nkabiremeta cyane ibintu byose byabaye done on the site byose nagombaga kubyandika ari n'umuhanga byakozwe byose narabyandikaga ni ukuvuga ngo sima abakozi ibintu byose byageze aho ngaho ibintu byasohotse byose narabyandika nagombaga kuba mfite amakaye abiri mfite ikaye ishinzwe kwandika ibyinjira niyandika ibisohoka na buri muntu wagisohoka n'umuntu wagisohoka nari mfite n'ikaye y'abakozi n'imibizi yabo biki byose ku buryo nta muntu n'umwe ugomba kuvuga ngo yakoze atakoze byose nkabyandika utangira ubwo buzima bwako kazi utarakubuye ubuyede urumva bwarakuvunaga wakomeje guhembwa nyakabyizi nyakabyizi nkomeza guhembwa ry'amafaranga n'ubundi wahembwaga cyane cyane rwose uretse guhindurirwa akazi urumva nta cyahira oya nagize kwihangana gukomeye ndabwira ati se umuntu wampaye akazi akanyemerera akazi ndamushyiraho pureshe y'iki nta mpamvu ngo ko nahinduriye akazi kuki mutanyongeze ngo mumpure kuri nyakabizi narabiretse ndihangana ndabwira ati buriya kubera yaranyibutse akampura muri kari akazi hari impamvu buriya no kunyongeza za hari impamvu ushaka urumva warakubitetse ariko wanyuze mu buzima no n'ikigusetse ikintu baduhagarutse mwebwe mubona misiyo ariko twebwe nta misiyo twabona twirirwaga ku ishansiye n'inzara yenda kutwica hariya no tuna ikintu baduhaga ibyo ntabwo nabeshye baduhaga itike itike yo barayiduhaga ariko muri ya tike nemeraga nkagenda n'amaguru uzi kuva Nyanza n'amaguru kugira ngo mbone uburyo mbabari rudatuma ndirira kuri kamera kugira ngo mbone umbase kugira ngo mbone ayo ndibuze no kurya saa sita uraseka ntabwo ntikumva biba kugira ngo mbone no kubaza kubona iryo nayirindazi saa sita nkemera gataha n'amaguru nkava nategaga rimwe na rimwe ariko inshuro nyinshi nagendaga n'amaguru nkava mu gitondo nkazinduka nkabyuka igicuku kugira ngo nze kubona arya saa sita ndabyukaga saa kumi n'imwe z'ijoro ukemera ukabyuka icyo gihe ijoro kugira ngo mbone ayo kurya ukagera utakereye nkagerayo ntakereye kugira ngo ubone amafaranga yo kurya yatike wowe ukayihindura amafaranga kugira ngo uze kubona uburyo nyirya ibyanjye byari birebire nuko mukunde umuntu utagira kwihangana ntabwo atsinda uzi ko wakwigisha umuntu kwihangana umuntu utagira kwihangana nta kintu ageraho ntabwo atsinda none se warakomeje ukorera uwo mushahara nk'uwo wahembwe narawukoze kugera 2018 waratangiye 2015 2014 umwaka wose nawumaze ndi ku ishansi 2015 2015 nahise ako nakubwiye nabi igitekerezo nakikubwiye nabi yampamagaye 2014 2014 ku itariki icumi z'ukwezi kwa gatatu niho yampamagaye ni naho iriya shansi yatangiye ahubwo 2015 2014 twamaze kurangiza iriya shansi yahise ampamagara ahita ampindurira akazi nibwo nagiye gukora muri kesi mvu shansi ibyo byose byakubayeho 2015 nayo nyikora kuri kese ndayirangiza nayo nirangiza neza mu 2015 ariko nkajya nkora ukuntu nakoraga kese nakoraga niba narakoraga soriti na antere iki byose livre de kese nkayirangiza namara kuyikora antere e soriti na soriti nibyo ngiye nsaba narayiremetaga akareba ko ibyo nakoze byo
nyirangize yose 2014 nyirangize irarangije 2015 urayirangije ndayirangize 2016 nayo ndayirangize gikora neza gikora akangiye mu y'amafaranga ntaranarekarama yego 2017 2017 ndayirangize 2018 mu kwezi kwa 10 niho nkora petit cash hano habaga kese bibiri we yakoraga grand case nanyi ngakora petit case no nukuri nkubwiye amateka yanjye n'uyu munsi nimarema nukuri umuntu utigira kwihangana aba yarakoka no mu rugo rwawe abantu bose abantu batihangana niyo mpamvu usanga ibibazo biba bibazo kwihangana ni ibyaha kwihangana ni c'est l'essentiel ni ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'abantu mbega ubuzima murumva ubuzima no mu bitatu kandi bashe ntakararangiza n'ubundi akashaka kosoho gato turagaruka mu kanya akomeza tubwire ubuzima bwe uko bwakomeje nyuma yo kuva mu kiyete agiye gukora muri ofisi ubu noneho dusezere ku bakunzi bacu ubwo nyine bazakomeze badukurikire ubutaha bumve uburyo waje kuzamurwa mu ntera uburyo wavuye kuri wa mushahara wo hasi ukajya kohera narazamuwe rwose mu buryo bukomeye ubu ukaba umeze neza rwose ahubwo nazamuwe mu buryo ntatekerezaga ubwo rero tubateye amatsiko bakunzi ba Good Life Cyiza TV ko se wabwira abantu murabeho kandi ugikora ibiganiro ahubwo tubateye amatsiko bajye bakurikira ino cano ku buryo ubutaha baramuka ubishizeho kuri iyo cyane ndakwereka ntacyo wanyerekamo kuko ibi ni ibintu byafasha abantu bose kumva ibintu twaganira ukuntu ari ibintu by'ingirakamaro bifasha amashusho gusa nta mashusho mba twaganiriye ariko se harimo ibyo ukwiye kuvanamo ariko ndi kubikata ibyo ndi bukate urumva twaganiriye ku bintu bijyanye n'ubworozi bw'amatungo tuganira ibijyanye n'uko no kuzamurwa mu ntera bijyanye no kwihangana ibyo byose urumva ko bifite abakunzi banjye akamaro ni gute rero ntabiba umuntu utihangana we afite akaga gakomeye ngaho nyine mbwira no mu rugo rwawe namusi utihangana ntabwo babana neza ngaho mbwira ukuntu rero ntabiha abakunzi banjye ngo nimba harimo uwihebye kuko wenda agikora akazi gaciriritse yumve ko igihe kizagera nawe akazamurwa mu ntera ngo cyane rwose birashoboka urumva iki kiganiro se kidakwiriye ko abantu bacyumva nabo bakagira kwihangana nk'uko wagize cyane mu buryo bukomeye bakunzi ba Good Life Cyiza TV rero ikiganiro tugisubikiye ubwo nyine mutegereze igice cya kabiri noneho azaza ababwira ukuntu yazamuwe mu ntera kuko byageze aho baramwongeza nk'uko ari kubitubwira atubwira uyu munsi uko yumva amerewe n'aho bimugejeje ni ikiganiro cyiza tubagejejeho kirigisha bamwe kwihangana bagategereza ikindi twababwiye no ku bworozi urumva byanze bikunze muri mwe hari abakeneye kuzorora n'ubundi tuzagenda tubigarukaho buhoro buhoro muzagenda mwumva uko nyine ibintu bihagaze mwakoze rero aderanja kubi nk'ubu ngo baracyashaka kuvuga kandi twababwiye ko hari ikindi gice ibindi bisigaye tuzabibabwira mu kindi gice kizakurikira sinzi nimba kizakurikira iki ubu mba mu porofise ngize amahirwe akampa umwanya we wenda ikindi gihe nabwo azongera nk'umwanya kandi ndamushimiye Imana yarakoze kumuteza intambwe kandi ikomeze imuteze n'izindi ntambwe nyinshi cyane ko yemera Imana ngaho rero bakunzi banjye murakoze kudukurikira iki kiganiro mucyumve kuva gitangiye kugeza kirangiye nzi ko hari abo kiri bwungure inama muri bwungukiremo ibintu byinshi murakoze cyane.